kunkuba nimba gambero shoti ni intebya konka tinkutebya hari hempinda hinduka erkuija kuzo munsi nko kucyabiro bwambere nuko cyurukuza kubugwa nko ko bugabe nare empire nare emporo nare buri kimwe cyono kubicweka bikaragaho nebi byanyu nuko birukuza gucweka bikaragaho kandi byabande nabyo bindi nabyo bikayisha bikarara mureke kwaga mukajya ngo tumurigira njara kandi mureke kugira njara mukateka teka ngo kwaga tukurubaho mutakashita mu ngoma mukateka teka ngo tuzikagenda kandi mutakabana umusherere ngoma mukajya ngo tuzirisha mutakabana umutere ngoma ni igamba mukajya ngo tuzeruhunama kandi zitakaba zihuna mukajya ngo tiriga tuzirigamba kuno jyangu kikakita kubasa kuba kityo wamarata kurigire mu ngoma kagenda abo kuba na wakanama nyangu yazare ngoma tarubaho kintu cyona konka bukaza kushesha bwashesha arhanga nabagambira tumurije mu ngoma arihe bindi bindi kwenda gukora azaba yikereza nebe kwatemwe nebe kwatobimwe byabo bakabitsugo munsi byata twabwa abanyaruguru mbwenu wanoreba moyo warhanga nari malaika warhanga naruga umbutegeki ati iwo mwana w'umuntu takateka teka ngo ubukezayo imwe abarweye tabafumu kandi muragure bya sente n'ibyo kwizenda zanyu mu kimayo ngo abacuzi batyamukire kandi babareba baza kubata umukono gw'amana kandi ubushoborozi mu ikerezo gambira abantu amazima kandi abantu beteka tekero burungi warhango bwaza kubarara mureke kuba boyihaboyiha mukagenda no kuzomba fumuka zomba fumuka tanuka kuroga ngo ubone umuroga abacuzi abategeke bayimukire baraguza munonga bakora buri kimwe cyona ni barwanse so kwija kwa bakama bensi konka baremere byabashika handa hato buri umwe takine cyakubasa kugambira mugenzi we